kubirebana na championnat y'icyiciro cya mbere hano mu Rwanda ni championnat yasubizwe igeze ku munsi wa 22 yasubizwe kubera imikino mpuzamahanga cyangwa se mu ndimi z'amahanga ibyo bita trêve internationale aho ari gukinwa imikino kuri ya matariki ya FIFA nubwo ikipe y'u Rwanda yo nta mukino irimo irakina ariko rero ko harimo bamwe mu bakinnyi babakina muri championnat bahamagawe n'amakipe yabo bintu byo bituma rero championnat yaba ihagaze rero igeze ku munsi wa 22 ni championnat kugeza ubu ngubu rero yahagaze ikipe ya Kiyovu Sport ikomeje kugenda imbere n'amanota 50 APR ku mwanya wa kabiri n'amanota 48 niba APR zigamye ibitego 19 Kiyovu Sport zigamye ibitego 18 Mukuri ku mwanya wa gatatu n'amanota 38 ayisigaye ku mwanya wa kane n'amanota 36 Rayon Sport 35 ku mwanya wa gatanu Polisi ku mwanya wa gatandatu 32 inganya na Musanze na FT 32 Ikipe ya Sport ifite amanota 17 ku mwanya wa 8 ku mwanya wa 9 Marine 26 Ikipe ya Bugesera ifite amanota 23 inganya na Gasogi zombi zifite amanota 23 gusa Bugesera irimo mwene bitego 2 Gasogi kamwe mwene bitego 6 Amagoro iri ku mwanya wa 12 yarazamutse kirakabaye noneho yavuye mu rongo utukura ifite amanota 21 inganya na Rutsiro ndetse ikanganya na Etenseri zose ko ari eshatu zifite amanota 21 gusa Gasogi irimo mwene bitego 5 Rutsiro ku mwanya wa 13 irimo mwene bitego 7 Hama ikipe ya Etenseri ku mwanya 14 n'umwenda bitego 9 hama Etoile de l'Est yamaze kwinjira mu rongo utukura n'amanota 20 n'umwenda bitego 15 hama ikipe ya 10 ikaba ariyo rero iheruka izindi nota 16 n'umwenda bitego 19 rigane nimi imikino 22 mwishusho rusangi ni championnat wabonye gute kugeza ubu ngubu kuba hari abanyamanga batanu barongerewe mu maeki kuri buri ekipe hari ikintu byazamuye kuri competition cyane ni ikintu cyambere cyabashije mu byukuri kutuma champion iryo nk'uko arobihereyeho kuzana abanyamahanga kuko ikinyuranyo kinini turabibonera hejuru kuri tableau ikipe ya Kiyovu Sport nta watekerezaga yuko ahari yo baza kwa bakiri batatu yakabaye yitwara uko yitwara uyu munsi wa none ni Kiyovu Sport yafashijwe cyane n'abakinnyi b'abarundi ndetse n'abakinnyi bavuka mu gihugu cy'Ubugande nta gitangaza rero kuba aribo bari ku mwanya wa mbere nuko urwego rwabo cyangwa se qualité ubuhanga bwabo imbaraga zabo bitandukanye cyane na benshi mu bakinnyi twari dusanzwe tuzi hano babaroko urareba match batakaje ngo nizinga ni nya cyane ukareba ese match bagiye bananganya wenda surtout n'ikipe bakurikiye APR FC babaga bakinnye bate babaga baye dominye bare hejuru cyane ndavuga ni icyo waruhereyeho cy'abanyamahanga kiragaragaza ko hari ikipe zabi byaje umusaruro koko zizana b'abanyamahanga baje gukora ikinyuranyo hari n'abandi baje si cyitarusange kuri bose banafite benshi surtout wenda nko kuri Rayon ariko ntibazana babandi bakora ikinyuranyo ku buryo budasanzwe ngo abo tubona baraho nyine n'abakinnyi b'abanyamahanga ariko bona badakora difference cyane n'ibyo abanyarwanda bagakoze umusaruro w'abanyamahanga ahandi hanshobora kureberwa ni ku yandi ma equipe yo muri tableau mu hagati ngira ngo nta muntu utazi mu defense equipe ya Musanze Ruri hoje Eric. Numwe mu defenseri beza muri no championnat mu byukuri bafashe ino equipe cyane. Donc wa mukinnyi uca ukavuga ngo ndamutse mfite equipe niyo yaba yisumbuye kuri Musanze ntabwo byanera ikibazo kuba namugura. So kumanukamo hasi nabwo mu muri izi equipe zimanuka tujye mu equipe ya Etoile Rutahizamu bagenderaho avuga ngo byibura ni ubahetse sorry wacu no muri Rayon Sport bitanye ntibyaza kugenda neza no Samuel Chukuta yes ukaza muri equipe nka indi equipe ifite umukinnyi w'umunyamahanga mwiza ni uyu musore wa Gorilla Sadiki muri Bugesera tujye muri Gorilla bafite umukinnyi mwiza cyane bafite uyu witwa Adeshora Adeshora wambara karindwi abo bakinnyi bose ngiye mfata byibura mu bice bitandukanye kuri tableau imbere hagati n'inyuma wumva ko ari babakinnyi batabora byibura muri babiri beza ba ekipe ni wana siga na Jibrin muri Gasogi ni ubahetse urumva ko buyano hose uri buze kugenda ukarasamo tabri bice urasanga mu bakinnyi beza ngenderwaho babiri byibura ama ekipe mu Rwanda agera nko ku 8 9 ashobora ko afite abakinnyi icyo uvuga nicyo niba
twaremera abanyamahanga batanu buri ekipe ikaba yemera abanyamahanga batanu uramutse ugize abanyamahanga batanu beza byakubera nk'uko nguko Kiyovu bimereye kuko ifite uwitwa Bedi ifitwe ifite Picu ifite Murtyaba ifite na Okwi muri abo bantu uvuze batatu bahamagaye mu makipe yawe bihugu batatu Okwi yaranatsinze mu ikipe y'igihugu y'Ubugande banganya igitego kimwe kuri kimwe ufite abo bakinnyi wenda mvuze abo ngabo ntabwo nongeye wenda Kasongo ntabwo turabona uko akina ariko nawe umwuko bivugwa ashobora kuba ari umukinnyi mwiza urumva afite abakinnyi hari ingingo afite abakinnyi be batanu beza bamuha ibyo yifuza muri abandi batanu ugiye muri Rayon Sport usanga bafite umwe ari utanga ibyo Rayon Sport yifuza ntekereza ko binagaragaza nyine uwo musaruro udashimishije ku ruhande rwa Rayon Sport kuko nibonana nawe waje kugira ikibazo cy'imvune bafite uwitwa Dinjek ntabwo aderivaringa nk'uko byagakwiye bana bamwe banavuga ko atari ku rwego rwa Rayon Sport uwo bafite uwitwa Sanogo ubona nawe utari wameranye utari wabo wamwataka Rayon Sport iba yifuza kugira bafite bafite uyu mwataka w'umundi ndumva ari nk'abataka nka batatu abo bataka uko ari batatu ntabwo nyine bakora iki kinyuranyo nk'uko cyangwa se ngo bazibe icyuho nk'icyo Onana aba afite iyo ari muri Rayon Sport ntabwo bakora ikinyuranyo nk'icyo Onana yakoraga ntabwo bakora ikinyuranyo nk'icyo Yusefu yakoraga icyo nshaka kukubwira nuko iyo ugiye nko muri Gasogi nk'ibyo Ligani yavugaga ibyo bya Jibrin umusaruro wa Gasogi ni ushingiyeho Jibrin yatsinze igitego Gasogi bimeze neza bivuze ngo kongera umubare w'abanyamahanga iyo biza kujyana n'ubushobozi bwa abanyamahanga ntabwo uko turi kubona shampiyona uko nguko imeze ntabwo ariko ibimeze kuko urebye abo bakinnyi batanu cyangwa reka dufate abo bane cyangwa dufate abo batatu bamagarirwa mu makipe y'ibihugu yabo abo barundi babiri na Okwi batatu uyigiye kureba efe yabo muri Kiyovu ushyiramo na Musa Omarerwa muri polisi ubwo reka dushyiramo Musa Omarerwa muri polisi nawe wahamagarwa mu ikipe y'igihugu y'Uburundi uyigiye kureba rero ubona ari abakinnyi mugaragu ngiye mbona ko bagize icyo bafasha cyane ikipe ya Kiyovu Sport kuko umwaka ushize barakinaga nibyo bagakina ariko hakabura ka kantu ka Bedi kuko iyo urebye na Bedi akora itandukanye uhita ubona ko Kiyovu Sport kuba iri ku mwanya wa mbere koko ibikesha abanyamahanga aho twafataga cyane wenda twatinze kuri Kiyovu twabanje kuzigenda tuzifata zose ko ni headinze wenda twavuga yuko ariyo yakoze ikinyuranyo cyane ariko tuze nanone kuri ekipe navuga ngo idutunguye twese turatangara tugera ahantu nyine tuvuga tuti no ntabwo nyine bisanzwe abakinnyi abanyamahanga ni beza cyane ariko abantu babanze bumve ni tunavuga bino bintu ntabwo turi gusuzugura ubushobozi bw'abakinnyi abanyarwanda uko mukaya turaza no kureba noneho icyo noneho kwiyongera k'umubare w'abanyamahanga byarafashije abanyarwanda kuko harushaho kubyumva akumva ko nka Radio Rwanda twabyukijwe no kuza kumwumvisha ukuntu abakinnyi b'abanyamahanga ari ibitangaza noneho bigasa naho wenda biri kutwereka ko abanyarwanda nta kamaro bafite si cyo turimo turavuga abakinnyi b'abanyarwanda ni beza ahubwo turimo turareba niki cyatuma liga yacu irushaho kuba nziza no tukavuga tuti yama bariyeri tugenda twiha yabanga abanyamahanga batatu ese koko nibyo bidukwiye cyangwa bakwiyongera ese babaye batanu hari icyo byafashije no topic yacu iribaza ngo batanu hari icyo bafashije ntibwo ngo abanyarwanda n'abaso ese batanu bo bagakwiye kuza bameze bate hanyuma nari nengeye komoza gato kuri Mukura iyi Mukura nayo tutayikora mu makipe abanyamahanga bagira umumaro ukomeye cyane sintekereza yuko hari umuntu ushobora kwayobeye yuko mu bazamu beza dufite muri shampiyona umuzamu Sebu atarimo Tabiri cyangwa batatu beza none se Boato yaje akosora ikibazo Mukura ari ifite kimaze imyaka itatu yagize Rwabugiri igihe witwa Ismail nawe ari mwiza ariko bombi barasimburanaga mu izamu nta muzamu wa mbere bagira ufatika wawe ndubwo mugenderwa kuko bose baje no kugenda Ismail yasubiye Burundi Rwabugiri aza i Kigali muri ndumva ubu ngubu ari muri polisi ari muri polisi anabanza mu ubu ngubu kuko bakame yavunitse kuko bakame yavunitse ariko iyo ugiye kureba muri Mukura uribuka basohoka bakina na El Hilal Omdurman umukino ubanza Rwabugiri niwo ufashe umukino wo kwishyura wabereye mu Rwanda ufatwa na Ismail ndetse n'amakosa amwe n'amwe yagendaga agaragara kenshi ku bitego bavuga ko hari abazamu bayateye uyu mwaka bazanye Sebu umutoza
ubungu sinekereza ko nta numuntu ushobora no kumenya ko mukuri gira umuzamu wa kabiri kubera ko se bwawe hejuru ba pokumesa na batakabeza cyane bafite n'uwitwa Jibril nawe mu kibuga hagati bafite na upokumesa imbere niyo wavugaho batatu bose ugashyemo na bamukogorya bora nta kipe ushobora kubona mu zimeze neza dafite mu abanyamahanga tukiri kuri iyo ngingo abanyarwanda bafite ibitego byinshi kugeza ubungubu ni Antoine Dominique wa Police ndetse na Ishimwe Fisto wa Marine bose bafite ibitego birindwi mu gihe rero top scorer cyangwa se ufite ibitego byinshi ni Hussein Chabalala n'umunirutaza muzabanga wo mu Burundi wa AS Kigali afite ibitego 13 no Samuel Chukudi umunyanigeria afite wa Etoile d'Adresse afite ibitego 10 Hassan Jibrin afite ibitego 9 Bigirimana Bedi afite ibitego nawe 9 batano ba mbere nubango bane ba mbere na abanyamahanga difference irimo nono kuri top scorer urumva ko Antoine na Fisto bafite ibitego birindwi harimo difference ibitego bitandatu abanyarwanda bari kwigira ikikora aba banyamahanga cyane cyane tugende ubwo kuri ba rutahizamu kuko iyo tuvuga umupira w'amaguru ni ibitego iyo tuvuga ibitego akenshi tukunda guhera kuri secteur offensive cyangwa se kuri ba rutahizamu abanyarwanda barigira ikikora kuri uku kongererwa kuko umubare w'abanyamahanga tubona ko nk'uko nabivugaga biri gutanga umusoro kuko ari nabo bayoboye abandi mu gutsinda ibitego byinshi nigeze kuganira n'umusore wo muri polisi witwa Valerie akaba yarakinnye mu ikipe ya Musanze yes ukina mu kibuga hagati icyo gihe yakinanaga na Bokota Bokota ari player coach donc ari umutoza ariko ari n'umukinnyi yari umutoza wongeje ariko ari n'umukinnyi mu gihe we yari kapiteni wa ikipe ya Musanze muri byo yarambwiye ati hari ibintu bitatu aba bakinnyi bakomeye b'abanyamahanga utazababonaho icya mbere uzumva hakunze kuvugwa amagambo ngo wenda ngo umukinnyi runaka ngo n'undi ngo ntibumvikana wenda ngo kanaka muri ekipe ntibapasanya ibintu nk'ibyo mbega biri aho ngaho kugira abakinnyi beza bari ku rwego rwo hejuru byakanabaye byiza baba banafite na experience byibura bafite nyine ubwo buryo bafite inararibonye kurusha abakinnyi b'abanyarwanda icya mbere utazumva ni abantu bazi ko bari deri ba vestiaire okwi ntuzamwumva ni ikibazo n'umukinnyi wese muri ekipe ya Kiyovu ndaguha urugero none se biga niwe ugeze kumva bavuga ko bashaka no kumuha igitambaro cy'ubukapiteni cyane none se ni kanga nkamuhoze ejo bundi twaraganiriye aratubwira ati matche twakinnye n'ikipe ya Lyon Sport wakunda guca kuri 11 okwi yari yatangiye aca 11 hanyuma ajemo asaba coach ambwa ati nge 11 niyo nkunda kandi niwo okwi ari byashoboka yuko okwi yaza karindwi nge nkajya 11 coach abibwira okwi ko ahita avuga ati rwose ahita amuha assist ako akoroheye yahisemo assist y'igitego bisobanura iki rero those big players banini bakuru bafite experience byanina Olivier yari avuga ati ni mukinnyi ki waje ese arakora ikinyuranyo abandi kuvuga ngo waje uwariwe wese umukinnyi mukuru umukinnyi ufite experience umukinnyi w'umuhanga abandi bamwigeraho kuko aba ari umurideri donc abafasha mu kubayobora icya kabiri nta kibazo afite abaza urwego rwe aba flexible akabafasha nta shyamba muri bugerane ngo aranga kugupasa kandi akurusha ubwo agomba kwiga agomba kwiga iyo ni karite ya mbere hari ibibazo utazangira n'ugera abakinnyi b'abasinya b'abahanga b'abarideri niyo baba abanyarwanda icyo kirafasha icya kabiri iyo karite ubwo bwiza bwabo sinekereza ko aho kugira ngo reka tugaruke nka APR gifite abanyamahanga sinekereza ko kugira ngo Karekezi na Gatete bari bari kuba ari bonyine ariko inyuma nta mudefenseri muzima w'umunyarwanda uhari aho kugira ngo habe gusa byitwa ngo ni abanyarwanda kugira Didier na Ndanda wenda na Marc Sirengo ari cyo byafashije birakwereka iki si ko imyanya yose tuzagira abakinnyi bakomeye b'abanyarwanda niba dushaka kugera ku gasongero ku rwego rw'amarushanwa nyafurika bivuga ngo uwo mukinnyi w'umunyamahanga wazanye icya kabiri gukemurira ni ibibazo we muri ligue wenda utashoboye kwikemurira urugero hano utweretse abataka bane beza ni abanyamahanga bisobanura ngo iki hari uburyo tutanaguye neza ikintu kijyanye no gutyaza abataka b'abanyarwanda muri ibi bihe nabo dufite twita ko ari beza dukoresha muri nationale nka Sugira ni umubenjeri imbere ya Chabalala muri AS Kigali so
icyakabiri nikire ujya guhaha yakarite kuko wenda hari umwanya runaka mu gihugu icyo giye mutakozo neza mukaba mugomba kwiyambaza abandi bataka bahandi cyangwa se abandi bakiri nyindi myanya hano si urugero rwacu gusa twisangira ndaguha urugero tujya muri Premier League Manu yatakirwa n'umwataka w'umu reka tubwiye Cristiano akinye kuri point agasimurwa na Cavani ntamwongereza urimo Arsenal yari fite Aubameyang na Lacazette ntamwongereza urimo Chelsea yatakirwa na Lukaku na Timo Werner na ba Timo ntamwongereza urimo Man City yakirirwa na ba Gabriel Jesus ubu ngubu wenda iyo bakinye force 9 hakajyaho Kevin De Bruyne Aguero wagiye ntabwo yari umwongereza ntamwongereza urimo Raheem ntabwo akibona umwanya abaraho wenda nawe rimwe na rimwe arakina ubundi akabari hanze usibye nka Spurs iri mu myanya myiza wenda ibikompeta ifite Ken umwongereza ubanza muci impaka ibi nibikwereka ko n'ahandi no mu bindi bihugu hari igihe bigera ko imbere mu gihugu yo karita ishobora kubidahari nyamara wenda ajya mu yindi myanya ugasanga murabagwije abakinnyi b'abanyagihugu wenda mwashyira muri iyo myanya izo za kabiri izo za gatatu n'ahandi n'ahandi bivuga ngo nta soni biteye kugira umukinnyi w'umunyamahanga kumuzana muri ekipe yawe hari igihe iyo karita mwo mutayifite icyo abanyarwanda bigeraho n'ikireba kuba bahari tuzagenda tugira abakinnyi bagenda bazamuka gahoro wenda bazaza gukemura icyo kibazo mu gihe abo banyamahanga nabo bazaba bari gusaza wenda natwe bidufasha kugenda twubaka abanyarwanda mu bana n'ahandi hagiye hatandukanye icyo ni icya kabiri cya gatatu kugera abakinnyi beza abanyamahanga icyo abanyarwanda babigiraho one kuzamura ligue bizamukana n'urwego rw'imibereho kuko uko ligue izamuka ubwo tuvuye muri karite y'imikinire n'ibindi ubwo wenda n'abatoza turaza kubageraho haza muri kintu nyine cy'imibereho ndaguha urugero tuzabyibeshyeho ko dufite abakinnyi b'abanyarwanda gusa niba bavuga ngo abanyamahanga babatwaye umwanya ariko uzabibona mu myaka icumi iri imbere iki giciro abakinnyi bagurwa uku guhembwa abakinnyi bagira aya masezerano meza abakinnyi bahabwa ava ku mbuto zabibwe n'abakinnyi b'abanyamahanga baciye mu Rwanda begzija guhembwa neza kubaho neza kurukitwa amafaranga menshi bizamura urwego rwari simpamya ko aba bakinnyi ba Jabeli bari kubona izi miliyoni 40 iyo politiki ya Peri barakoreyemo kuva na kera kose yaba abanyarwanda gusa itarize ko yazana Titus muramuyihenze itarize kugura umukinnyi nka Lionel Sempre uyihenze ntiwari kubwira abafande ngo murekure miliyoni 40 na mu myaka ine bivuga ngo abo bakinnyi bagenda banashobora kuzamura urwego rwarige kuko baza bahenze kandi ari n'abakinnyi beza bahembwa neza bikazamura n'urwego rw'abakinnyi b'abanyarwanda ntabwo ujya guhemba umwe ngo umuhembwe ibihumbi 200 wa undi kumuhemba miliyoni 2 nawe ntujya kumwongerera kuko ari icyo afasha w'umunyarwanda wenda nawe uzamuhereza miliyoni undi kumuhereza 2 so navuga ngo ibyo bintu bitatu bifite umumaro cyane turacyari kuri ya ngingo rero ya shampiyona yasubizwe ku munsi wa 22 izagaruka tariki ya 15 ukwezi gutaha kwa mata ubwo umunsi wa 23 uzaba ukomeza tukiyikomeza reka tubanze turebe icyo imibare ivuga cyangwa se icyo ijuru 22 zino shampiyona Primus National League 2022 yadusigiye ikipe ya Mukura Victory Sport niyo kipe ihagaze neza mu makipe yo mu ntara uko iri ku mwanya wa 3 n'amata 38 irushwa na Kiyovu Sport amanota 10 hanyuma ikipe y'icumi Football Club niyo kipe imaze gutsinda imikino mike igakurikirwa na Etoile de l'Est imaze gutsinda imikino ine Kiyovu Sport niyo kipe imaze gutsinda imikino myinshi igera kuri 15 irusha umukino umwe ikipe ya PL Football Club ama Espoir na Rutsiro nizo kipe zimaze kunganya imikino myinshi aho mu mikino 22 zimaze kunganya imikino igera ku 9 Gasogi United Gora Football Club na Etoile de l'Est nizo kipe zimaze gutsindwa imikino myinshi igera kuri 11 mu gihe Kiyovu Sport na APR Football Club arizo kipe zimaze gutsindwa imikino mike igera kuri 2 APR niyo kipe imaze gutsinda imikino myinshi mu rugo kuko ifite amanota 30 mu mikino 11 yakiniye mu rugo Gorilla niyo kipe ifite amanota make mu rugo kuko mu mikino 10 yakiriye ifitemo amanota 6 gusa hanyuma ikipe ya Kiyovu Sport niyo kipe ifite amanota menshi hanze mu mikino 11 yakiniye hanze ifitemo amanota 23 mu gihe Mukura Victory Sport ari ikipe ya kabiri muzimaze kubona amanota
menshi hanze y'ikibuga cyayo niki inamanota 19 to the rest hanze ni ikipe yitwaye nabe kuko mu mikino 11 ikiniye hanze ifitemo amanota 6 gusa usibye AS Kigali na Marine zatsinze Kiyovu Sport nta yindi kipe irabasha kubanza Kiyovu Sport igitego ngo inanirwe kuyishyura hanyuma tugikomeza nicyo imibare ivuga rero nuko ikipe ya Kigali ubu imaze gutozwa n'abatoza batatu aribo Eric Nshimimana watangiranye ni ikipe Jimmy Mulisa wayifashe nk'umutoza w'agateganyo ndetse na Mike Mutebi Hilali uyifite kugeza ubu ngubu bisa n'ibya Rayon Sports nayo yatangiranye na Masudi Juma agasimurwa na Romain Marcel wayisigaranye amagungu b'ikipe ikayifitwe na Jorge Paciao Santos mu makipe 16 akina championnat amakipe arindwi niyo atarahindura umutoza ari ikipe ya Kiyovu Sport APR Police Musanze Espoir Marine ndetse n'ikipe ya Rutsiro nguko uko bimeze hanyuma rero kugeza ubwo amaze gukinwa imikino jana 76 yinjira ibitego 338 bivuze ko nibura kuri buri mukino hinjira ibitego bibiri nuvuga ngo kwimuza ndengo uboneka biri n'ibice 9 ariko nta gitego kice kibaho ngo nuvuga ngo tubavuga ko nibura aboneka ibitego bibiri kuri buri mukino mu gice cya mbere nibura muri no mikino yose igera kuri 176 hinjiye ibitego 178 mu gihe mu gice cya kabiri hinjiye ibitego 190 numva ko igice cya kabiri muri no championnat igeze ku munsi wa 22 niho hagiye haboneka ibitego byinshi bivuze ko amakipe akunda gutsinda mu gice cya kabiri Kiyovu Sport ntiratsindwa umukino ngo iminota 90 irangire yawutakaje cyangwa ngo iwunganye bivuze ko igihe cyose yabanjwe igitego yakishyuye ibirangira ikipe ya Kiyovu Sport inatsinze mu mikino 76 rero amaze gutangwa amakarita y'imituku 19 harimo 5 yahawe ikipe ya AS Kigali ndetse n'ikipe ya Gorilla Football Club yo ifite amakarita 3 y'imituku Shaban Hussein Chabalala nkuko tuyavuze ni ufite ibitego byinshi bigera kuri 13 agakurikirwa na Nonso Samuel Chukudi watoya Dorest ufite ibitego bigera ku 10 mu gihe rero Ishimwe Fiston wa Marine ndetse na Antoine Dominique wa Police aribo banyarwanda bafite ibitego byinshi muri no championnat bafite ibitego bigera kuri 7 William Opoku Mesa Audrey Chukuma Samuel Chukudi ndetse na Twizerimana na Bienvenue Mugenzi nibo bakinnyi bamaze gutsinda ibitego bitatu mu mikino umwe cyangwa se ibyitwa hat-trick ni uvuga ngo umukinnyi utsinde ibitego bitatu wenyine mu mukino rero iyo ni imibare rero navuga ko kugeza ubu ngubu ya muri champion yigeze ku munsi wa 22 rero ikaba ari n'inkuru dusanga ku Nyarwanda yanditswe na Ishimwe Olivier ba ubwo tunashimira so ama liga tugendeye kuri ino mibare abanyamahanga kuba mu makipe 16 arindwi yonyine ariyo atarahindura abatoza ibyo bivuze iki kuri no championnat igeze ku munsi wa 22 birakwereka ko nyine birabanza bigahora na cya gisobanuro cy'akazi kabo bakunda kukubwira ngo we are hired to be fired niko abatoza bavuga barakubwira ngo duhabwa akazi kugira ngo twirukanwe ari ibyo Masudi yavuze ngo ivarizi yabihora ifunguye ati ivarizi yanjye ifunguye muri mashini yayo ntabwo agezamo hagati kwa isaha yakongera agafungura birasobanura iki rero birasobanura ko umusaruro iyo ubuze cyangwa se utabonetse nk'uko byifuzwaga birangira ubiguyemo mbere y'abandi ari umutoza kubera ko ntiwakwirukana abakinnyi 30 ubwabyo baba bafite lisansi ntiwaze ubwo nyikipe waba uyisenye nyine izo lisansi umwaka ntiwabona izindi ushaka wenda kwirukana umwe babiri bateje ibibazo cyangwa se batatu bitewe n'impamvu ariko abakinnyi bagomba kugumaho wenda akagira abandi bongerwamo ariko umutoza mu gihe umusaruro udahari buri gihe niwe bijya ku bitugu so bagiye birukanwa rero kubera yuko aya maekipe yose nabonye seza ama ekipe yagerageje kwiha intego zo gutwara igikombe yari menshi ku kigero cyo hejuru ibi ngibi rero byagiye bituma muri icyo gice cyo hejuru ayo ma ekipe atanyurwa n'umusaruro w'abatoza akabirukana kazana abandi none no mwari mu mirongo yo hasi
nayo birumvikana ko iyo nyine ubona uri muri muri zone mbi yo kumanuka ugomba guhindura amakipe atarahindaguye cyane nayibona ya maintaininze kugira stability yagumye mu hagati usibye nka gasogi wenda yahinduye umutozi iri muri mo hagati mbona itari kure cyane itari bibi cyane eh donc iyo bigatuka ku bibazo gusa byo hanze y'ikibuga reka mbivuge gutyo bitanajyana cyane wenda n'umusaruro izindi urebye ntago zigeze zikora cyane kuri ibyo bintu byo guhindagura abatoza muri ubwo buryo nkavuga yuko rero urasanga biri imbere cyane matoza b'imbere n'ab'inyuma kugira ngo bahindagure abatoza kuri amakipe mbese bari intego nyamukuru zo gutwara ibikombe n'izo za Rayon n'izo za AS Kigali n'izo kipe z'inyuma izo tuvuga za Gorilla n'izo kipe tuvuga za Gicumbi n'izo kipe tuvuga za Etoile ziri mu myanya imanuka nyine n'izo kipe tuvuga za Etincelles ntabwo uzabibona kuri Marine iri hagati ntabwo uzabibona n'izo za Bugesera nazo ziri muri zone mbi izi kipe zose ziri inyuma y'icumi nizo zagiye zibikora mu gice kibanza cy'abatoza batoza amakipe ashaka igikombe hari ikipe ya Lyon Sport yari ifite umutoza Masoud Djuma ndetse wari witezweho ibintu byinshi kubera ko Lyon Sport ntabwo umwaka ubwo Gibu Kasari yavuye muri gasogi akaza muri Lyon Sport muri ya championnat twakirinye mu matsinda ntabwo yaritwaye neza bari bari kuri pressure yo kuvuga ngo noneho ubwo twabaye bakarindwi muri champion ishize ubu ngubu tugomba kuza mu myanya ya mbere kandi Lyon Sport ihora ari title contender uko byagenda kose Lyon Sport ihora ihari umutoza rero Masoud Djuma yaje ari kuri iyo pressure iyo ni ikipe ya mbere ya Lyon Sport ikipe ya kabiri yagomba kuba ifite umutoza uri kuri pressure n'uwitwa Eric Nshimiyimana muri AS Kigali AS Kigali buri mwaka byibuze umwaka ushize nibwo twabonye igerageza kongera kugwa mu ntege ikipe ya APR biranga APR itwara igikombe ha ku kinyenyo cy'ibitego bigaragara ko AS Kigali yagakwiye kuba yaratwaye kiriya gikombe baravuga bati none uyu mwaka Eric Nshimiyimana nta rundi rwitwazo ushaka iki ngo tukiguhe kugira ngo noneho utware igikombe ubwo bigendanye nuko yari yatwaye yari yatoje AS Kigali ariko ntiyayitwaramo igikombe cy'amahoro AS Kigali yari yatwaye kuko yari yagitwaranye nande no mutoza ubu ngubu usigaye ufite abana ba Kiyovu Sport Mateso Jean de Dieu ntabwo Eric yari yatwaye igikombe muri AS Kigali byari pressure ikomeye cyane yo kuvuga ngo niba Mateso Jean de Dieu dushobora kumuha ikipe usize agatwara igikombe cy'amahoro wowe harabura iki ubwo urumviye ni pressure ku mutoza Eric Nshimiyimana byaje kurangira abatoza b'amakipe yombi basezerewe undi mutoza wari kuri pressure ni umutoza w'ikipe ya Police Frank Notari Notari yari afite abakinnyi navuga bakomeye cyane b'ikipe y'igihugu Amavubi n'ubundi basanzwe bahamagarwa ba Faustin bantu ba Martin Fabrice bantu ba Zidane bantu ba Bakame ukushyiraho ba Muhadjiri bose n'abakinnyi basanzwe ari abakinnyi b'ikipe y'igihugu abo rero nawe byamushyiraga kuri pressure yo kuvuga ngo ugomba kwitwara neza byanga bikunda ukongeraho umuntu witwa Haringingo Francis Christian wari uvuye muri Police bisa nkaho bitagenze neza bamurekuye ariko agiye muri Kiyovu ikipe ifite intego zo gutwara igikombe ikipe yamuzaniye abakinnyi bashoboka kugira ngo yitware neza nawe yari kuri pressure undi mutoza navuga utajya nyine uva kuri pressure ni Adil kuko ape nayo ni ikipe yo ihatanira ibikombe nyoro cyane ku bungu bw'Kiyovu Sport ukomeje kumugira imbere none ubu ngubu urabona ko nyuma yuko umukuri mutsinze agatsindwa na Musanze bisa nkaho byagabanutse noneho n'icyo gitinyiro no kuvuga ngo APR turatinya bisa nkaho bigabanutse Adil nawe yongera kujya kuri pressure ariko wibuke ko aramaze saison ebyiri atwara ibikombe ataratsindwa bivuze ngo nawe iyo pressure yo kuvuga ngo sinshaka gutsindwa muri shampiyona yarayifite sinshaka gutakaza yarayifite rero kuri abo batoza navuga b'amakipe nk'atanu bo mu makipe yabanza cyangwa se yo hejuru aratanira igikombe byaje kurangira ba batoza benshi muri bo banasezerewe ni Masoud wasezerewe muri Lyon Sport Nshimiyimana arasezererwa uwitwa Francis muri Kiyovu we byagenze neza Notari muri Police we ngo nazanagaruka ngo yarigende yagiye mu biruko ngo ubuyobozi butabizi kugeza ubu ngubu Notari nawe ntavuga ko bitameze neza muri Police ashobora kuzava muri Police ubwo urumva mu bakipe atanu abatoza batatu bita bikwereka nyine agaciro rigani yavugaga ko akazi ukora n'akahe nako gutwara igikombe ndi mu ikipe ikomeye utabikoze nibyo ngibyo bahise birangira muri AS Kigali bazanye Mutebi Hilal ubona ko noneho proje afite ni umwaka utaha uyu mwaka bisa nkaho byarangiye yararekuye muri Lyon Sport bazanye George nawe ubona ko ntabwo ari
we no yawe na meza atandatu yawe meza atandatu nawe nziko meza atandatu urya nayo kibari igitutu kibari igitutu ubugomba gukora kandi nziko iyo utitwaye neza muri meza atandatu ntago waguhandi cyangwa se nago wakongera indi kontra iyo giye kureba nanone muri ukugeza ubu ngubu muri ayo makipe nari mvuze abanyamahanga nubwo haji abanyarwanda haise haza nuno abanyamahanga uravuga ati gisuzo tuze muri babanyarwanda reka turako twakibona nuno mu banyamahanga bivuze iki bivuze ko umutoza na uje gutoza ari nibingi bituvuga muri muri Musanze Frank Ouna nawe ari kugitutu iri umutoza w'umunyamahanga uri kugitutu navuga kirushijeho kuruta umutoza w'umunyarwanda uko umutoza w'umunyarwanda kenshi bavuga bati nubundi kereka abatoza twagiye tubona hano mu Rwanda bagiye bakora ibintu binavuga by'ibitangaza na navuga Kasambu Ngwandre niwe umutoza ushobora gufata ikipe ukavuga ati uyu nguyu ndamutuma igikombe ariko sinzi ko ushobora gufata Jimmy Mulisa Eric Nshimiyimana bantu ba Abdu uvuge ngo urabatuma igikombe wenda na mbona bamushami bagiye babitwara harimo abatoza b'abanyarwanda bagiye wenda mashami ari mpamvu nari mvuze nuko yahisajya muri nasiyonali ariko ubu nawe nakaza afite ashobora no kuba nayifata n'ikipe ya club ariko mu magambo make ushobora gukomoza nuko abatoza abanyamahanga muri no champion bagiye bagaragaza ikinyuranyo ubirebera mu ma equipe twita yose kwa komeye Rayon Sports ifite umutoza si umunyarwanda APR ifite umutoza utari umunyarwanda AS Kigali ntifite umunyarwanda Police ntabwo ifite umunyarwanda Mukura si umunyarwanda Musanze nayo navuga ko yarwanye muri no champion nubwo bibisa nawe yagiye dropping mu gato arose ko etiye nawe ntabwo muri ugesera irangira afata neza rero bikwiye gutuma cyakindi tuvuga kwibaza ngahubwo none abo batoza abanyarwanda abo ko hari umunyamakuru mugenzi wacu tugiye tuganira kazungu Clever arambwiye ati kandi uzasanga abatoza majorite bose bafite lisansi mu mashuri asanzwe aba sustene abantu ba Portugal style ba seninga aba bamashami Vincent bafite ya zero aba bamashami Vincent aba bose usanga bafite ya zero barize rwose hanyuma apari haya mashuri asanzwe uzasanga ari n'abantu banabonye n'amahugurwa yewe yo kurya ku rwego rw'uko bagiye mu Budage bakamara igihe bakigishwa igihugu kikabafasha ariko ikibazo kikaba cyakindi cyuko kibaza abatari muri yo class n'abakinye umupira bakabaye nyina afite umenye bwawo nk'aba Eric Nshimiyimana ariko nabo bafite ayo marisanse bagiye bakiga n'ibindi ukibaza kuki dushaka kuvuga ngo umutoza w'umunyarwanda weruka gukora ibintu bihambaye muri ekipe itari ya APR nikasa ushaka gutwara indi bikombe by'amahoro muri AS Kigali no mu ekipe ya Police abandi bose bahawe chance kugira ngo icyo umva baba ubwo wenda kuki APR itabatekereza cyane ibyo tuzabishakira igihe turebe impamvu nayo ni ingingo ni ingingo gukora ko turebe ese kuki abatoza abanyarwanda naho bagira icyizere kenshi bikunda kurangira bibije uko hari zimwe mu mpamvu uzasanga umutoza niba ativangiye yavangiwe na komite kubera ko biroroshye usanga hari umwe muri komite umubwira uti ngiye urabara uno mukinyikana kandi yuguye fita abanjye nazanye kuko nicyo kibazo usanga mu makipe kuko ibyo bintu bizajya tubigana turebe ese ubundi uburyo amakipe ayoborwamo no wowe kuko usanga umutoza araza umuyobozi akamubwira ngo ngiye fita abakinnyi batatu bano batatu n'igihe wabazanye bakinishe wasanga none umutoza muri filosofi ze babakinnyi umuyobozi yifuza ko akinisha ntabwo bafitinga muri filosofi z'umutoza kandi uko udafitinga muri filosofi z'umutoza egari ko nivuga ngo amayeri uburyo bwose bw'umutoza biza kwangirika kandi iyo bije kurangira umusaruro urabura kandi umutoza niyo kwakumvira umuyobozi ko aravuga ati umuyobozi yanyirukana ariko umutoza w'umunyamahanga ntabwo amuza nibyo bintu nibyo umutoza w'umunyamahanga ahita akubwira ati umukinnyi ushoboye ariko nabwo hari igihe bijya bihinduka hari igihe umutoza afata icyemezo icyemezo kigahinduka reka nk'urugero muri Police uribuka ko notari agifata ikipe shampiyona igitangira hari abakinnyi batatu bavuga ati bakinnyi Simba ashaka mu ikipe yanjye barajya ku gatebe 11 harimo umuntu witwa Martin Fabrice harimo umuntu witwa Muhaji harimo umuntu witwa Dominique abo bakinnyi uko ari batatu ntabwo bagega babanzamo nyuma bagiye bavuga bati notari gutsindwa cyangwa umusaruro muke wa Police biri kuva kuri abo bakinnyi kuri ukuntu yari nyabakinnyi mu ikipe 11 ba harimo abakinnyi batatu badakina kandi twe tuzi ko ari abakinnyi b'abahanga mu kipe ari ugiye umukinnyi rega mugaragu bijya agera muri meforme akaba ari umukinnyi uri hasi umutoza kuko ariwe wakoresheje imyitozo akavuga ati uyu mukino ntabwo uri buze kuwukina kubera ko ndabona emara kurusha kuko ndabona pacifique arakurusha bashobora kubanzamo
ariko kubera ko twe dusanzwe tuzi neza ko abo bakinnyi n'abakinnyi bahenze ikipe transfer zabo ubuyobozi bwazikoze buvuga bati bano n'abakinnyi tuzagenderaho umutozi ubihinduye nubwo aba uri umunyamahanga akenshi icyo gihe bigire ingaruka hari igihe bakubwira ngo bashyiremo cyangwa se bakukubwira ngo ruta bashyiremo tugatsindwa turakwirukana uno n'umutoza akaba atari kugira ngo wenda ndeka akazi kanjye reka mbashyiremo akabashyiramo rimwe na rimwe umusaruka naboneka cyangwa se nuboneke ariko atari amahitamo ye akenshi ku batoza b'abanyamahanga naho bikunda kubaho ariko ntabwo ari cyane nko ku banyarwanda ho ubu bwabo ari n'igihe banabyikorera akavuga ati ngiye kugira ngo umushyire mu kibuga nzawuza prime tuzajya tugabana cyangwa se ku mushahara wawe tuzamayana nayo ugasanga umukinnyi afite nyine list ihoraho mu ikipe yaba ari hasi yaba ari hejuru ugasanga kenshi bikunda kuvangira abatoza ikindi abatoza ngo bungirije uku kwa notari wagiye wumva barwana muri polisi ngo barinda kurwana rimwe na rimwe mu babakijije kutwumvikana na arekirasa ubu niwe ufite ikipe notari ugasanga abatoza b'abanyamahanga bafite abongiriza babo b'abanyarwanda twajya tuvuga ati wenda notari ubwo abonye umutoza uzajya umufasha kwiga ku mavideo bizaba byiza ariko ntabwo ariko byagenze kugeza ubu ngubu notari yanigendereye mu biruhuko atabwiye ikipe icyo ni ikikumvisha yuko hari ikibazo kiba gihari hagati y'iki y'ubuyobozi n'umutoza rero ntekereza ko hagati y'ibyo bibazo nk'uko wari ubivuze tuzagira igihe cyo kubiganiraho niba atari abatoza babungirije b'abanyarwanda bavangira abatoza b'abanyamahanga bashobora kuba ari abayobozi bwabo bavangira umutoza cyangwa se n'umutoza ubwe yivangira ashobora kwivangira mu bijyanye no gupanga ikipe bitewe n'ayo marangamutima ye n'uko wenda byumva cyangwa se umuyobozi n'ubumenyi hari igihe aba adafite ubumenyi nk'ibyo ngibyo rigani yaravuze ngo bagiye gukora amahugurwa ariko ntabwo bavuga ngo bari ku rwego nk'urwa Pitso Mosimane ntabwo bavuga ngo bari ku rwego nk'urwaye kwanga uyu mutoza wa Berkane ni abatoza nyine bagize ayo mahugurwa ahubwo bigarukira ngo ngiye ku bwanjye ku giti cyanjye rigase niko mbyumva bagakwiye gukora n'andi marushanwa n'andi mahugurwa bakajya mu marushanwa arenze nk'uko tubona Thierry Hitman muri Tanzania yafashe ikipe ya Namungo akora ibitangaza turavuga ati Thierry Hitman ni umutoza mwiza nyamara navuye mu Rwanda kasa nawe nuko muri Kenya nubwo baje kumwirukana ariko nubwo byaje kurangira nyine byanze